bavandimwe nshuti z'Imana Kristo Yesu akuzwe yebampaye ijambo padiri mukuru nta umwepiskopi yamutumye yamuhaye ubutumwa arutumwa yagiyemo none uyu munsi ninge bahaye ijambo hano ndashimira rero umwepiskopi kubera ko yanashinze muri iyi minsi atarahari kuza gufasha itsinda rya paruwase ryateguraga iri yubire mwatangiye kera ariko muri iyi minsi aranabishinga by'umwihariko ugifatanya na padiri Ernest kugira ngo turebe ukuntu iyubire icyari gisigaye igikorwe ndashimira rero nyiricyubahiro Eminence Cardinal Kambanda kubera ko uyu munsi yaje no kureba ukuntu twabiteguye nahagurukiye tumushimire turashimira kandi abasaseridoti bari hano nabo nibahagurukiye tubaha amashyi tubashimire n'abihaye Imana bari hano bahagurukiye bahagarariye abandi kubera ko uyu munsi nyine ntabwo twari gukwirwamo hano twese hari abagiye babwirwa ngo bahagararire abandi mwese muhagurukiye abihaye Imana tubashimire dushimira n'abo paruwasi yahisemo kugira ngo abe ikimenyetso gifatika cy'uyu munsi cy'abatisimu bahawe muhaguruke namwe ababatijwe n'abantu bafate mu ntoki maze tubaha amashyi ko binjiye mu muryango w'Imana hari n'abakoze yubire y'imyaka igabanyekana gatanu nibahagurukiye naho bari hari tubashimira abakoze yubire abo ndashimira na korali umubibyi na korali umubibyi yadufashije muri iki gitambo cy'ukaristiya n'abandi bakristo mwese muteraniye hano nyagasani akomeze abafashe mu buzima bwanyu ijambo ryanjye rero ni rigufi cyane ikintu dushimira uyu munsi no gushimira nyine ko umwepiskopi yahisemo iyi paruwase iri muri paruwase zikuze mu myaka zigishingwa kugira ngo abakristo ba hano n'abandi baturutse mu paruwase anyuranye tuze guhimbaza yubire y'abatisimu ku rwego rwa arikidiyoseze ya Kigali turamushimira ukuntu yahisemo iyi paruwase abenshi ni paruwasi umwepiskopi araza kubigarukaho ku buryo bwiza buvugitse neza ariko ni paruwasi yashinzwe muzambere hano muri Kigali nk'amarembo nyine y'uyu mujyi ugitangira harimo amazu makeya ugenda waguka ari misiyoni ya Kigali hinduka na paruwasi y'umuryango mutagatifu ndumva dushimira Imana rero uyu munsi muzi ko mu rwego rwa arikidiyosezi ya Kigali mu rwego rw'igihugu bari guhimbaza yubire y'impurirane ibikorwa ku rwego rw'igihugu twebwe nk'uko umwepiskopi yabidusabye ashyiraho n'itsinda riherekeza iyubire y'impurirane imyaka 2025 ivanjiri igeze ku isi cyangwa ugucungurwa kwacu tuguhimbaje n'imyaka 2025 ivanjiri igeze mu Rwanda ibizajya bihimbarwa ku rwego rw'igihugu twebwe tuzaba tubihimbaza ku wa gatandatu ubanza nuko ejo hari hateganyije umuganda biba kuri iki cyumweru niyo mpamvu yibukije no mu yigisho ye ko ku itariki ya gatandatu tuzajya ahagana he izaza hari mwatangiye kwishyira hamwe ni byiza n'abihimana bishyira hamwe uko abarayiki batangiye kwishyira hamwe kugira ngo tuzahure twese izaza natinze rero mu magambo turashimira Imana kubera iyi kiliziya abenshi babatirijwemo iyi kiliziya igihugu cyacu yabaye nk'intangiriro y'ubukristu hano muri arikidiyosezi ya Kigali turashimira kandi umwepiskopi uba yarahisemo hano ngo natwe twongere dusubire mu masezerano yacu y'abatisimu atize mu magambo rero mwese uko muteraniye hano nyagasani akomeze abafashe kandi abatereshe intambwe mu bukristu bwanyu nyagasani